rap ya mbere mu mafubi makuru yes uri kwiyumva gute people isanze gute ah biranshimishije nyine kuba mpamagawe ku nshuro ya mbere muri senior ya ni ibintu byanshimishije nyine kuba naraje muri senior kuko kuva kera nibyo nakoraga nshaka kuzagera ku ntego yanjye so biranshimishije rero kuba ngeze mu hano ya bagenzi banjye najemo baranyakira nasanze harimo umwuka mwiza nasanze ekipe imeze neza so muri make byarashimishije fisi kuva mu cyiciro cya kabiri ukisanga mu mavubi ntabwo ari ibintu bikunze kubaho ese mu cyiciro cya kabiri habatara wenda mwirengagizwaga hakenewe kongera umwanya abatoza barebemo bimeze bite abantu bo mu cyiciro cya kabiri ubundi n'icyo mutekereza ku mavubi ya byansabye gukora cyane byadusabye gukora cyane kuko ntabwo kugira ngo ubone uko wava mu cyiciro cya kabiri uze mu gukina muri senior national team biba ari ibintu bisaba imbaraga nyinshi cyane so narakoze cyane kugira ngo mbe nakisanga aha ngaha tubwire kuri competition noneho ihari muri national igiranyije n'abanyezamu bagenzi bawe abakinnyi nka Adolphe ari patience kuko bamenyeye national urabona ufite amahirwe yo kuba wenda bamenera mukaba baba ari umunyezamu wa mbere muri ekipe ya ni ugukora cyane ni abazamu beza bose ni abazamu beza kuko ni abazamu bakina icyiciro cya mbere so rero ni ukunsaba imbaraga nyinshi kugira ngo mbe namenyeramo nkakina so rero urumva ni ugukora cyane kugira ngo mbe namenyeramo nyine ariko fi tubwire fisi muri test fisi wagarutse fisi muri reyo tubwire iya senario noneho kugira gato ya ry'amavubi tubaye tubiretse byagenze bite ibihe kujya hanze muri test wavuzwe muri reyo byagenze bite tukubona wongeye kwisanga muri etwa ya byansabye ni ugukora cyane nyine narakoze byabaye nyine nk'ibintu bya kontra nyine yagiye ngonga kuko nari narasoza amasezerano yanjye muri ekipe ya Etoile de l'Est ya urumva nanze kuba nagenda nabanjije kuba nasozanya nabo amasezerano cyangwa se nkaba nasigaho kuko twari tumanutse mu cyiciro cya kabiri kandi ni ekipe yishimira kuba iri mu cyiciro cya mbere sa twaramanutse so navuze ko ngomba kuza rero nkayizamura tugasubirana mu cyiciro cya mbere yo nkagenda bishimye muri make niwe wanze kujya muri Rayon Sports ngo mbanze zamure turane so kari njye wabyanze nuko ekipe nyine urebye niyo yabyanze kuko urabona yo yari ikinyeneye kuba yankoresha yari ikinyeneye cyane kubera ko urumva Rayon Sports ibyo yatangaga nyine ntago ekipe yabashije kubyishimira